inganzo yasobetse n'umunezero, imyirongi ivugire rimwe amakondera zikihimbe. Igihe nigeze kujya kuririmba noneho ncuranga abantu bari gutaha, kwa kundi haba hateguye igitaramo bakajya bakubwira bati urakurikira uyu nguyu, uretse gato hagiye kubanza uyu nguyu, uretse urakurikira n'uyu nguyu. Rero nashidutse bampaye umwanya abantu barimo bataha, njya gucuranga nyine mbona abantu bari kwitaya, ndavuga ni nta kundi nyine. Umva inganzo yasobetse n'umunezero, umva ibi Munyakazi de umwe nahabirwa mukuru kare wa Kidende cya Mutarataza zirimo abagabo kagira impakampanga. Ngabe nkubito y'abahungu inkotanyi abagabinga binanira babimashira zira guhunga n'ikimwe nyimenye uruhanga siro mu rusana kera narigiye hanga. Inangara nayicuranze mu marangara, nayicuranze mu gishaza, nayicuranze mu bukonya, nayicuranze cyane mu bwana cyamwe bagiye batere ku ruti rw'amabano, bahagurutsa bavuga amakwaya, imiseke n'imisekera bagwiza mu bitembo, nanjye nyuri inganje ngaba n'isanzu hirya rusuka mwene tebahagariho mu gisaka kayo nguko nguwe nkeba. Musanzwe ku muziki n'ibindi bintu bitandukanye, ariko cyane cyane nisanga mu muziki gakondo. Deo ni umusore w'umunyarwanda ukunda cyane umuco gakondo ndetse no gusabana. Inanga imaze kugeza ku bintu byinshi bitandukanye kuko niyo inyishyura bills zose, ibintu nkeneye byinshi mbikura mu musaruro w'inanga. Aba nakora wenda izindi projet, ariko ahanini niyo ingenera ibintu bitandukanye. Yamfashije rero mu bintu byinshi, harimo no kundira amashuri. Narangije imyaka ishize masters muri MBA project management, bangono dukora mu ma projet atandukanye. Rero ni kimwe mu bintu bya inanga yarangijeho kuba yarihira umuntu amashuri ukagera kuri maîtrise, ni ikintu kivuze byinshi kuri njyewe. Ubwo rero nkora umuziki ariko n'andi ma projet atandukanye. Nkiri mutoya badutumaga kuvoma tugatindayo, tugatinda kwiriba twikwikira n'abandi bana, ugasanga wenda dutinzeyo, tugeze mu rugo rero bakakunyuzaho nk'akanyavu kugira ngo utazongera, ariko ugasanga urongeye. Umunsi wanjye urahindagurika bitewe n'ibintu ndi bukore. Ndara rero mpanze gahunda nzakora uwo munsi wose. Hari ubwo bari kujya muri studio kamera wanike kuri kamera, wanike kuri mikoro, wanike kuri kamera, wanike kuri mikoro, wanike kuri mikoro, wanike kuri kamera, machembe kuri
ntago buri munsi mba mfite gahunda zimwe bitewe n'ibikorwa mfite n'abantu turi buhure batandukanye, ariko kubera wenda nko muri ibi bihe gahunda ni kuguma mu rugo. Byageze ku bahanzi bidukubitira mu gafuka kuko akenshi twakora umurimo wacu wabaga ari umurimo uhuza abantu mu bitaramo bitandukanye, mu bukwe, mu mafestival. Ubwo rero niba guhura bisa n'ibihagaze, urumva imirimo yacu irasa n'igira challenge ukuntu. Rero byadusabye isi yadusabye gukoresha uburyo buri digital. Rero byabaye nk'ibitugoraho kubera ko iyo twakoraga ibitaramo ahantu batandukanye byaratworoheraga cyane kujyayo ugaperforminga hanyuma ugataha, ariko ubu ngubu bisa naho bikigoranye kubera byose turimo kubikorera mu rugo. Ni ibintu bisa naho bigoranye cyane. Hari nk'umuntu ugiye kumara nk'umwaka adaperforminga, yaperformingaga buri munsi cyangwa buri weekend. Ni ibintu byagoye cyane abahanzi muri rusange. Rero ntago bitworoheye, ariko niyo si turimo, isi aho ituganisha niho turimo kujya. Inangara icuranze marangara icuranze bwishaza icuranze cyane mu Bwana cyambwa bagiye batera ukuri turwo buntu bahagurutsa bavuga amakwaya imiseke n'imisekera babwiza mu tembo. Nanjye njuri nganje ngabana isanzo hirya rusuka mwene tema hagariho magisaka. Nakundaga kumva igitaramo cyo kuri radio, nkumva inanga z'abase batunzi, zaba Rujindiri, zaba Kabarira, nkumva n'umuziki uryoheye cyane. Rero ntangira kugenda nkora n'imivugo ku masije runaka. Nibwo rero 2012 naje guhura umusaza witwa Mushabizi, azwi mu nanga yitwa Zaninka, musaba ko yanyigisha inanga, aranyemerera njya kuyikosha. Nugukosha inanga ntago ari kuyigura. Hanyuma mitangira gutyo. Igihe nabaga mfite nk'umwanya nagendaga nkiga, hanyuma kumva intoki zimaze gushya ntangiye kuzana amabavu, akansezera nkagaruka ku ishuri nkakora imyitozo, nkakora n'andi masomo gutyo. Gahoro gahoro nuko natangiye kukirigita umurya w'inanga. Nibwo rero naje gusoza muri kaminuza. Navuye muri kaminuza ntangiye kumenyekana kubera ko habaga ibitaramo mu mpera z'ukwezi. Twabonagamo rero umwanya tugaperforminga. Hari igihe rero abantu batangira kumenya, bagutumira mu event dutandukanye dutoya, mu anniversaire n'utundi tuntu. Ntangira kugenda icuranga gutyo. Rero nsoje kaminuza nibwo noneho nabihaye umwanya neza, ndavuga ngo inanga ngiye kuyerekeza hano, mbishyiramo imbaraga cyane kugeza ubu ngubu. Ikintu nkundira kuba umuhanzi wa gakondo, umuco wacu cyambere na karango kacu ni ikintu dutandukanye n'abandi. Rero kuba mbikunda nkanabikora, gukora ibintu nkunda numva ari wo munezero wanjye, nta kintu kibindutira. Igihe nigeze kujya kuririmba, noneho ncuranga abantu bari gutaha. Kwa kundi haba hateguye igitaramo, bakajya bakubwira bati urakurikira uyu nguyu, uretse gato hagiye kubanza uyu nguyu, uretse urakurikira n'uyu nguyu. Rero nashidutse bampaye umwanya, abantu barimo bataha, njya gucuranga nyine mbona abantu bari kwitaya, ndabaga ni nta kundi nyine. Challenge duhura nazo, umuziki wa gakondo usa naho utaragira imbaraga nyinshi ukurikije n'umuziki uturuka mu mahanga, cyane ko abantu bakunze cyane umuziki wo mu mahanga kurusha. Bisaba ko dushyiramo imbaraga nyinshi. Ikindi wenda media n'ama TV stations n'ama radios akenshi bakunze gukina uwo muziki nyine. Rero bikaba bigora cyane gakondo kuba yazamuka. Abantu bumva ko gakondo ari umuziki w'abantu ba kera utakijyanye n'igihe, ukorwa n'abasaza. Mbese abantu nk'abo ngabo ugasanga barimo kwigana n'abanyamahanga cyane, nibo barimo gukunda, nibo barimo gucuranga, nibo bari gucuranga, nibo barimo kumvisha abanyarwanda cyane, bashiduka ari nawo bakunze. Nizo ikintu cyo kutacika intege vuba. Donc niba ikintu cyanze gukomeza kugerageza, nicyo kintu naje kwisangaho, kandi cyangiriye umumaro, cyagiye kifasha muri byinshi cyane. Umuziki gakondo mu minsi yo hashize wari kure cyane yacu. Wari umuziki wumvwa n'abantu runaka, cyane cyane abakuze, kuko dufite
baba bafite memories nyinshi, baba baragiye mu bitaramo by'abo bahanzi wenda batakiriho, bakaba ari ibintu byinshi bakibuka. Rero wumvaga hasa n'aharimo gap, ariko kugeza ubu ngubu kubera ko hari urubyiruko rusa n'urwagiye kuzuza iyo gap, rugasigasira umuco gakondo, rugahanga ibihangano nyarwanda n'ibindi bitandukanye, ubona noneho ari urubyiruko, ari abakuze ndetse n'abantu batandukanye, gakondo igenda ibahuza itagendeye ku myaka runaka cyangwa se n'ibindi bitandukanye. Cyane ko nk'abantu bacurangaga inanga kera benshi bahaga abantu bakuze, ariko aho urubyiruko batangiye kubikunda, ukabona abasizi bakiri batoya, abantu bacuranga inanga bakiri batoya, amatorero abyina ukabona n'abantu b'abajene. Rero byagiye bituma buri generasiyo zose ziyumvamo umuco gakondo. Ni Loki dawuni tugume mu rugo, tugume mu rugo, tukaraba intoki. Ni Loki dawuni, ni Loki dawuni, ni Loki dawuni, tugume mu rugo, tukaraba intoki. Korona icyorezo cyugarije isi. Abantu benshi ntabwo bari babona buriya inanga imbona nkubona. Abenshi babibona kuri televiziyo n'ahandi hantu hatandukanye, ariko biba yabaje kuba tutazi inanga z'iwacu, tutabasha gutandukanya iningiri, umuduri, ariko ukaba uzi gitari cyangwa se piano. Rero ni bya bintu bidusaba imbaraga no kubanza gukunda iby'iwacu. Abanyarwanda ndimo kubategurira ibintu byinshi cyane ko mu mezi ashize mu wa gatandatu ku itariki 12 nibwo nashyize hanze umuzingo wanjye wa mbere cyangwa album y'inanga yitwa Isoko Dusangiye. Iriho rero indirimbo 10 zitandukanye. Iyi ngiyi ni CD, iyi ngiyi ni cover, iyi ni playlist. Ni imwe mu ndirimbo nahaye Abanyarwanda bya minsi yashize. Hagiye hariho indirimbo zitandukanye, ushobora gukenera copy cyangwa se iri album ariko iri soft, nayishyize ahantu hatandukanye kuri Amazon, iTunes, Spotify, Deezer n'ahandi henshi hatandukanye, ariko cyane ku rubuga rwa Bandcamp. Ni urubuga ujyaho ukaba wakumva indirimbo ukaba wanayigura mu buryo bwo kwitera inkunga. Urubuga rwa Bandcamp niho nazishyize, niho cyane abantu bazisanga, aho uri hose ku isi ushobora kuyibona. Rero nkimara gusohora iyi album abantu barayishimiye, barayikunze, baturutse ahantu hatandukanye. Mbona ko umuziki ari kimwe mu bikoresho ushobora gukoresha utanga ubutumwa bwawe cyangwa se ugira ikintu ushaka kubwira isi ariko ukabinyuza mu muziki. Rero inanga imfasha kwikonekta n'isi n'abantu bose ku isi iyo ufite ikintu ushaka kuvuga. Rero mu minsi ishize nibwo nasohoye indirimbo ya mbere yitwa Ngwino Urare. Iyo ya mbere ibumburiye album, n'izindi zizagenda ziza, ariko niyo nabaje gushyira hanze audio na video. Wayibona kuri YouTube channel yanjye yitwa Munyakazi Deo, ugakora na subscribe rwose. Iyo ndirimbo nayikoranye na Junior Kafi, ni umupianiste akora ijyana ya jazz. Rero twashatse guhuza inanga na jazz kugira ngo twumve uko bimeze neza. Abantu barabyishimiye cyane. Buriya inanga biragoye kuyimenya kubera ko nagare na Mushabizi ndabaza nini wamenye inanga neza ryari. Arambwira ati rero inanga ntabwo ntayimenya, ati nko mu minsi iri imbere kubera ko ndi kugenda nsaza nibwo nzajya numva ndi kwimenya, izaryohera cyane. Tambona ko ari urugendo rwa buri munsi. Hari benshi bashaka kwiga inanga, ariko kubera umwanya n'ibindi bitandukanye umuntu aba arimo ntabwo birankundira neza kuba nasetinga ukuntu umuntu yakwigisha inanga, ariko ndabitekereza nshaka kuzabipanga mu buryo biri kuri gahunda. Nkavuga nti umuntu ushaka kwiga inanga yadusanga ahangaha, amasaha aya n'aya, donc biri ku murongo ku buryo buri wese areba kuri schedule akabona time imworoheye. Umuryango wanjye rero abenshi n'abahanzi, n'abaririmbyi, n'abacuranzi, ari nayo mpamvu inanga ntayihereranye njyenyine. Hari mushiki wanjye witwa Nifasha Esther, kubera ko twakundaga kuba turi kumwe ahantu hatandukanye, yageze nawe akunda umurya w'inanga, ansaba ko namwigisha, ndamufasha, ndamutoza. Ubu ageze kuri rwo rwiza cyane, nawe afite ibihangano bitandukanye agenda asohora, acuranga ahantu hatandukanye.
inama nagira kadore ku bahanzi ni ukwigira ku batubanjirije, tukamenya amateka, tukabanza kunyunguta ku nganzo yabo kugira ngo byibuze natwe bibe byaduha umurongo w'inganzo yacu, noneho ibyo dukora bikaba ahanini bishingiye kuri gakondo. Inama nagira urubyiruko ni kwa kundi nyine gusigasira umuco wacu, twakira ibinyamahanga yego dukuremo ibitugirira umumaro, tubihuze n'umuco wacu, bizatubera byiza cyane, aho kugira ngo twumve ko umuco wacu uri ahantu ku ruhande, tubigire ibyacu buri wese abikunde, kugira ngo n'abazadukomokaho tuzagire icyo tubasigira, bibe uruhererekane rw'umuco gakondo.